Niba twarabwiye abana bamariwe imiryango bafite imbunda, twabwira tuti: "Ntimwihorere, ntimwice abantu, abantu barabica, ariko mubyirinde," bakabyemera. Erega iyo batabyemera, ubu ngubu tuba tuvuga indi nkuru. Iyo batabyemera, iyo tutababwira ngo bumve, tuti: "Musigeho, mutica," ibyo James yavugaga, harimo bamwe bageraga batya nyine ukanamwumva, tukabafata tukaba 1%. Byarenze, hari noneho n'ababikoraga barangiza bakiyica. Hari uwavugaga ati: "Mwatubujije kwica, ariko aba bantu batwiciye ntabwo ari abo kureka gusa ngo bagende gutya, kubera ko ndi bumwice mukajya kumfunga cyangwa mukajya kugira gute." Bakagenda akamwica, yarangiza akirasa. Urumva uburemere bw'ubwo buzima bwacu bw'u Rwanda uko bumeze. Ntabwo ari ubuzima busanzwe. Mujye mureka kubikinisha, mujye mureka babashinyaguze bo hanze bo.